Mama we yamuhamagaye mu ijwi rigufi cyane. Marayika ava mu nzu yihuta ngo aze arebe icyo abaye. Yari yabyimbye, ukuguru kuri kugenda kurushaho kubyimba kuzamuka. Yari yarabye, imbaraga zose zamushizemo. Marayika yahise asakuza amwegera amubaza ati bigenze bite mama? Mbwira ni iki kikubayeho mama? Nsobanura icyo ubaye gitumye ubyimbira gutyo ukabura imbaraga kandi ngusize nkajya mu nzu uri muzima. Mama we ati mwana wanjye igira hino gira icyo nkubwira. Yaramubwiye ati Marayika niwe mukobwa mukuru mfite, barumuna bawe niwe ugiye kubabera nyina na se. Yadutaye imaze kubyara murumuna wawe muto, hari kera cyane. Ubundi papa we twahuriye mu nzira nikora ijerekani y'amazi. Icyo gihe twavombaga kure cyane ku buryo ariko kazi nakoraga. Uwo musore wigiraga mu bindi bice yambonye nikora ijerekani arandwaza, tugenda tuganira. Hashize igihe kinini tutarongera kubonana, duhuye hashize imyaka 3 duhita tumenyana. Icyo gihe bwo twahuriye ku kiliziya tuba ari bwo duhura. Uwo munsi nyuma ya misa twagiye gusangira, guhera ubwo dutangira kurambagizanya. Nta gihe kinini cyashize tutabanye. Yahise angira umugore kandi ntibyabaye ngombwa ko tubanza gusezerana. Twibaniye dutyo gusa, iby'ubukwe ntibyari bidushishikaje kandi ntibyari bigezweho cyane muri iyo minsi ngo abantu bose bashyira imbere ibyo kujya gusezerana mu nkiko. Marayika yarebaga ko mama we yarushagaho gucika intege, amaso yuzuyemo amarira, akomeje kugenda abyimba ukuguru. Aramubwira ati mama mbwira icyo ubaye, ibyo uri kumbwira ubyihorere, ahubwo reka nigendere mpamagara abantu baze bamfashe mujyane kwa muganga. Mama we yaramubwiye ati nshaka kugenda ubabwira ko namaze gupfa ari byo, kuko umuserebanya ntugomborwa mwana wanjye. Iyo aba ari inzoka wenda nari kugutuma ku mugombozi, ariko ku muserebanya ntibishoboka. Mama we yarize amashuri ya kera, yararenze mu wa 8, yarize n'indi myuga. Mu bumenyi bw'ibintu runaka yari umuhanga, asobanukiwe byinshi ku bumara bwari bwamwinjiyemo. We yarabize neza ko atari gupfa gukira, aho kugira ngo umwana wajye gutabaza abantu basange yapfuye, amusaba kuguma ngo amubwire ijambo rya nyuma. Yarazi neza ko umuserebanya cyangwa se inzoka zigira amenyo afite ubumara, bikaba bimwe mu biremwa bifite imbaraga nyinshi zo kwangiza umubiri w'umuntu. Akenshi iyo inzoka yabaga irumye umuntu kuva kera, mama wa Marayika yarabizi ko yagomborwaga n'abagombozi, uburozi bukamuvamo. Ariko ku muserebanya we n'abandi bose bari bazi ko udashobora kugomborwa kuko ugira ingaruka mbi ku mubiri kandi ubumara bwawo bukihuta ku buryo buhambaye. Marayika byaramucanze, yibaza niba arakomeza kumva amagambo ya nyuma ya nyina cyangwa niba aragerageza agahamagara abantu bakaza kumufasha. Yagiye kugenda arebye mama abona ari kurushaho gucika intege kuko ari hafi gupfa, kandi yakomezaga kumuhamagara mu ijwi rito cyane anakoresha ibimenyetso by'umubiri ngo azamwumve. Mama we yatangiye gutakaza ubushobozi bw'ubwonko bwo kwigenzura gake gake, akumva Marayika natinda arabura icyo amubwira. Yumvaga ameze nk'ugiye kwicwa n'ibiyobyabwenge bikabije, ibitekerezo bikagenda byumva. Yagendaga arushaho no kuribwa bikabije, ariko kuko imbaraga zari nke kwigaragura bikamunanira. Umwuka nawe watangiye kumubana muke, atangira guhumeka insigane. Marayika yagiye mu nzu azana amazi kuko yabonaga mama ari gusamba, yibwira ko hari icyo yamufasha. Yaremuhaye asomaho, arahagera, yongera kumusomyaho. Ku muntu wari warewe n'umuserebanya, kumuha amazi byamufashije mu buryo bworoheje gusa, ariko ntibyari kumukiza. Byatumye adahuma cyane kuko yaratangiye kureba icyezi, bimugabanyiriza ubushyuhe mu mubiri kuko uburibwe bwagendanaga no gushyuha cyane, binatuma abasha kongera gukurura umwuka mo gake. Marayika yamwicaye iruhande aramubwira ati mama ninguma hano ukamfana ntarahamagara abantu, rwose urampfiraho kandi birankoraho. Wenda iryo jambo rya nyuma rarimbwira namaze kubibwira umwe wo kuntabariza abandi. Yamuvuye imbere agenda asakuza cyane ati muntabare mama arapfuye, yishwe n'umuserebanya. Harabura gato agashiramo umwuka. Yagiye mu rugo rwa mbere arababwira ati mama ariwe n'umuserebanya, nimumfashe rwose agiye gupfa. Uwo mugore yarabibwiye avuye iwe aza kumureba hageze arumirwa. Yarakomeje gucika intege cyane kandi agakomeza gusaba ko Marayika yaza bakavugana bwa nyuma. Marayika yanze kujya mu zindi ngo, abwira uwo mugore ati reka nsigarane nawe ujye mu baturanyi no mu bajyanama b'ubuzima ubabwire baze batabare mama. Uwo mugore ati ahubwo aho gutinda njye mu bandi bantu, koko reka njye kureba abajyanama nzane n'abagombozi barebe ko bamufasha. Matata agombora inzoka, uyu ntaramunanira. Nubwo yavuze ngo ntiyamunanira, yarabibonaga ko aruhiye ubusa ajya kubabwira kuko yari yabifashe nk'aho aragaruka yamaze gupfa kare. Gusa ntiyari kubyihererana kugira ngo bitamukoraho. Yagiye kureba abajyanama b'ubuzima hamwe na Matata wari umugombozi w'inzoka. Marayika yongeye kwegera mama we nawe akomereza aho yarageze ati twabyaye umwana wa mbere ari we wowe, tukwita Marayika kuko ari mwiza cyane nk'umumarayika. Kuva kera uri mwiza bihebuje mwana wanjye. Ukivuka abagabo benshi barirahiriye bati nubwo kubyara abakobwa gusa ari umuvumo kuko ariko babifataga, uwampa nkabyara nk'uriya wa Dafu. Nuko bavugaga ngo nabyaye umwana mwiza, nabo bakifuza kubyara umeze nkawe. Twakureze neza, twihakumara imyaka 4 tutaragukurikiza ngo banze ukore. Nibwo twaje kubyara umwana wa kabiri, murumuna wawe Rusi. Nawe ni mwiza ariko ntiyabaye mwiza nkawe. Nyuma twabyaye abandi bana 2, bose bari abakobwa. Uko mbafite muri 4 nababyaranye n'umugabo umwe gusa. Rwose sinigeze muca inyuma na rimwe, ngiba ariyo mpamvu yantaye, ahubwo nuko nababyaye muri abakobwa gusa. Yageze aharanyanga avuga ko kubyara abakobwa nta gahungu karimo ari umwako. Ubwo bwiza bwanyu yabubonyemo ikintu kibi, agenda avuga ko atazashobora kwihangana mu gihe mwazaba mwaramaze kubyarira hano, mwaragize nko mu ibyariro ryo kwa muganga. Sinzi niba kiriho cyangwa
ngo yarapfuye, yagiye umwana muto afite amezi 3 gusa. Mwana wanjye nuhura na so uzamubabarire, wenda azagera hasaba imbabazi yifuze ko mwitwa abana be. Yego yarahimutse, ariko ntiyahimutse nk'abandi bagabo ngo atujugunya twangaze, ubwo ahisemo kwangara. Iyo abarundi yari kudusohora mu nzu akanyirukana akayishakiramo undi mugore, naho njye nkarara imihanda no mu nzira ndi kumwe n'abana banjye nabuze aho mberekeza. None we yadusigiye inzu, adusigira n'imirima, ahitamo kwigendera. Ibyo nabyo ni byo kumushimira, ni impamvu yo kuzamubabarira nimwongera kumubona. Marayika yabyumvaga arira, nawe atangiye kwakira ko mama agiye gupfa. Mama yarakoroye aramubwira ati mwana wanjye ndagukunda, barumuna bawe ntibaramenya ubwenge, baracyari bato cyane, bene wanyu ntibakwitayeho kuko dukennye, niba bashaka kutwikoza. Uzahinga imirimo yose yadusigiye, wite kuri barumuna bawe, uzababere so babere nyina, kandi uzirinde kwizera abagabo benshi maze ngo bambarire ubusa, bitazatuma wibagirwa inshingano zawe cyangwa ugakuramo ibindi byago bikomeye bizatuma ukenera kwitabwaho na barumuna bawe, kandi ari bo bazaba bizeye ko ugomba kubitaho. None imbaraga zarabuze burundu, arekeraho kuvuga. Hirya abajyanama bari baje, na Matata yaje kureba uko ameze. Basanze Marayika amuryamye ari kurira, n'uwo baza baketse ko yamaze gupfa. Abajyanama baraje bakoze ku mazuru, bumva agikurura kuka gake. Matata yaramurebye arababwira ati aho bigeze ntacyo nakora, nigeze kugombora umuntu wari wariwe n'umuserebanya biranga, tumujyanye kwa muganga apfirayo. Iyo wenda agifite imbaraga nari kugerageza, none uyu birasa nkaho yapfuye. Mubabarire rwose sinzi aho nahera pe, ubumara bw'umuserebanya burihuta cyane, abo bajyanama nibagerageze. Umwe mu bajyanama bari baje w'umugabo yaramurebye arababwira ati umuserebanya nubwo uri mu bwoko bw'inzoka, ntabwo ubumara bwabo buba bumeze nk'ubw'inzoka. Iyo yamwinjijemo amenyo cyane cyangwa gahoro nabwo biba bitandukanye, uko amenyo yinjiye niko ubumara bwihuta. Dafo we biragaragara ko ubumara bwamugezemo cyane, amenyo yamwinjiye bidasanzwe. Ndabizi neza ko kwa muganga nta kindi bamukorera, kandi ntitwamugezayo akiri muzima, yaba yamaze gupfa. Igisigaye no guhamagara abantu tukababwira ko atabarutse kuko bisa nk'ibyarangiye. Marayi rwose wihangane, nta kundi, n'ibyago bikugwiririye, ku muserebanya nta kindi kintu wakora na kimwe. Undi mujyanama yigize umuhanga cyane, aho kugira ngo agire icyo akora afashe uwo Dafo, atangira kubabwira ati ubusanzwe ubumara bw'umuserebanya naho buba buhuriye n'ubw'inzoka. Inzoka nazo ziri mu moko, ntizinganya ubumara, hari izigomborwa mu buryo bworoshye, izindi bikagorana, kandi kwa muganga biba byoroshye ko zigomborwa cyane, ariko hari izindi ziba zifite ubumara bukomeye. Icyo nzi cyo ni uko kwa muganga bwose babuvura, kandi umuntu ntahita apfa nk'uko bigenda ku muserebanya. Mu gihe inzoka zifite ubumara bwinshi cyangwa buke, hari izituma umuntu aribwa gusa, abandi bakagira ibibazo by'imitsi cyangwa bakabigira mu maraso, ariko umuserebanya wo wanyawo cyangwa ikiyogo cy'umwimerere ugira imbaraga zidasanzwe zitazigera ku bwonko, ku mutima, ku maraso, ndetse n'inyama zo mu nda zigafatirwa icyarimwe. Ubumara bwabo bukwirakwira mu mubiri mu buryo bwihuse, bugatuma imitsi y'umubiri idakora neza, amaraso agatakaza ubushobozi bwo gukwirakwira, ndetse n'inyama zo mu nda zikangirika vuba bikomeye. Marayika yakoze kuri mama wimva agihumeka, ntiyari yagapfuye neza neza. Abajyanama bari bamubujije gukomeza kwisaza ahamagara abaganga cyangwa ubundi bufasha, bamubwira bati umugombozi yananiwe. Abajyanama natwe ntacyo twakora, kandi dufite ingero nyinshi z'abantu barumwe n'umuserebanya bagera kwa muganga bagapfa. None mama wawe ikibura no guhagarara k'umutima gusa, icara hamwe utuze ubyakire kuko nta kundi biri bugende. Marayika yavuye mu rugo abasigaho, agenda ahura n'abandi bantu bahururaga bazi iwabo mu rugo ngo birebere umuntu wari uri kugenda apfa kubera kuribwa n'umuserebanya. Ubusanzwe Marayika ari umukobwa ukuze ari mwiza cyane, iwabo ntibari abakire gusa ntibasabirizaga. Mama yakoranaga umwete, agacuruza imboga n'imbuto, agahinga imirima ye, akorora, akatisha ibinani ku buryo batapfaga kubura ibyo kurya. Muri iyo minsi nibwo Marayika yaragisoza amashuri yisumbuye, yarabuze amahirwe yo kwiga kaminuza ku buntu. Nawe yigaga akora ibiraka mu mpera z'icyumweru kugira ngo yunganire mama we kubona ibyo akeneye nk'amakayi, amavuta n'iniforume, akanitangira amafaranga yo kurya ku ishuri. Ubwo mama we nawe akarwana no kwita kuri barumuna be bari bakiri mu mashuri yo hasi. Yavuye mu rugo ageze ku muhanda asanga umusore bari baziranye. Uwo musore yari yaravuye mu kindi gihugu, we n'umuryango we bamaze amezi 8 bimukiye muri ako gace. Se na nyina bari abarimu, bari barabazanye ngo bajye bigisha igifaransa mu ishuri ry'imyuga ryabaga hafi aho. Uwo musore wirirwaga mu rugo, ubundi akaba yibereye mu mihanda atembera. Amezi 8 yose yari yamaze yirirwa atembera imihanda, amenyera karitsiye, amenyana n'abantu. N'ubundi muri icyo gihugu bari baravuyemo, abaturage babo bavugaga ururimi rumwe n'aho ngaho bari barimukiye, batandukanira mu mivugire gusa, ariko amagambo ari amwe. Uwo musore witaga Zedi nk'inyuguti ya nyuma, yaramubonye ahita yibuka ukuntu bahuraga akamuca amazi. Byari byaratangiye mu gihe yari amaze amezi 3 bahimukiye, ubwo uwo musore yageragezaga gutereta Marayika. Marayika wari warirakariye akamwuka inabi, akamutuka cyane amubwira ngo ajye ahagera ku bandi batari we. Mbere yaho Zedi yamunyuraga akamusohoza, akamubaza amakuru, undi nawe akamusubiza akikomereza. Rimwe barahuye aramubwira ati nshaka ko tuganira gato. Marayika yarabyemeye, bicara ku ivombo ryari ryarabuze amazi. Bamaze kwicara, Zedi yaramubwira ati ntabwo turi inshuti cyane ku buryo nabanza kukubwira amakuru menshi ngo nkujyane mu bintu byinshi nkujyane kure, njye ndakwikundira.
buri uko nkubonye utambuka unyuzeho mba numva nagukurikira, kugukunda byarikoze nta minsi byansabye. Ndabizi ko kuvuga ko ngukunda tutaranaganira ariko twari tubigerageje ushobora kutabyakira neza, gusa ndumva nta yandi mahitamo mfite atari kubikubwira iki gihe. Ni wowe mukobwa nabonye ngahita mukunda nta jambo avuze, nkubonamo ubwitonzi, nkakubonamo ikinyabupfura, kandi mbona uri umunyamurava. Unkundiye tukibera inshuti, nazaguha impamvu nyinshi zatuma unkunda. Marika amurebye mu maso arakaye cyane, aramubwira ati ntabwo udusore tw'imburamumaro tuza duhagira ku bantu. Ubu wirirwa wicaye mu rugo, wananirwa ukirirwa uzenguruka imihanda nk'imburamukoro, none ngo warankunze? None se koko utankunze wakora iki? Kuba wabuze ikindi wakora ukirirwa ubunga nka roho mbi, wagira ngo uri umwana wo mu muhanda utagira aho ataha. Buri munsi nyuze hano ndakubona, nkagira ngo wenda ufite aho uba ugiye, ariko ndabizi ko uri imburamumaro. Wintera umwanya umbwira ubwo busa. Nakubashye nemera ko tuganira, ariko iyo menya ko ugiye kutayanjwa sinari kuguha umwanya wanjye. Yahise ahaguruka arigendera. Icyo gihe Zedi yasigaye ababaye. Muri iyo minsi ntiyongera kujya mu muhanda, ngahagarara aho yamunyuraga ajyanye na mawe kurangura imboga. Hari n'ubwo yahanyuraga ari wenyine yigiriye kurangura avoka zo gucuruza. Zedi yari yaramenye amasaha yanyuriraga ku buryo yabaga ahahagaze, ariko aho amubwira ayo magambo ngo ntukamubwiye ko yamukunze gusa ntiyongeye kuhahagarara, ahubwo bahuriraga hano bibatunguye ari kwitemberera ntamwiteho ntihagire usohoza undi. Marika yavugaga ko yibabariye ari indushyi adakwiriye kubwanukana n'abana bo mu bikoma bya avoka. Nyuma y'amezi 5 bahura akamureba nk'aho atamuzi, amufata nk'isesemi. Marika buzahera amubwira ko ashaka ubufasha ko mama agiye gupfa. Zedi yaramubaje ati none se ugiye he? Yamuhagaze imbere ngo amubuze kugenda atamubwiye. Aramubaza ati kuki abantu bose bakomeje kuza iwanyu? Niki kiri kukuriza amarayi? Marika arakaye yaramubwiye ati waretse kuntera isesemi koko ukamva imbere. Mama agiye gupfa, nabuze icyo gukora, none nawe uri kuntera umwaku. Zedi yaramufasha aramukomeza, aramubwira ati none se ugiye he? Wahamagaye abaganga? Undi yaramusunitse akomeza agenda atazahagana. Ubwonko bwe bwari bwamuhaye rugari butari gukorana nawe, kuko yagendaga mu muhanda yibwira ko agiye gushaka ubufasha atazabushakira hariho. Zedi yagize ubwoba, abona umuntu wazamukaga iwabo wa Marika anyuze mu kayira kari hirya. Yaramukurikiye barazamukana, basanga mama yarembye kurushaho, abantu benshi baje mu rugo rwabo nk'aho yapfuye. Bamwe bari barize bihanaguye bari kumuririra nk'uwamaze gupfa. Abajyanama bari bahari, umugomboza ahari, bari kubona ko agiye gupfa ntacyo bari gukora. Zedi yarababwiye ati mwigire ku ruhande. Marika yageze imbere aribaza atari ku bundi ndi kujya he? Reka nsubire mu rugo wenda nasanga mama agihumeka, kuko akambwira ijambo rya nyuma rirenze kuri ariya yambwiye. Yasubiye yiruka, nawe yari yataye umutwe yabaye umusazi. Birababaza kubona umuntu wawe ari gupfa nta kintu na kimwe bamukorera agakire. Abantu bose bavuze ko nta garuriro ari ukumureka agapfa bareba. Yarazamutse ageze mu rugo asanga Zedi yigije abantu bose ku ruhande, ariko kuvuga asakuza cyane kandi abantu bacecetse bamuteze amatwi nk'aho ari kuvuga ibintu biri mu kure. Marika wamuhaye akayira yegera mama wari uryamye ku karago, maze areba ibyo Zedi yari agiye gukora. Zedi yarababwiraga ati mu gihe umuntu rumwe n'umuserebanya akomeza guhumeka, ariko kuko ubumara buba bwabaye bwinshi buri kwihuta agira akananirwa kunyeganyega bitavuze ko agiye guhita apfa burundu. Nubwo nawe atakibasha kuvuga cyangwa kunyeganyega, icy'ingenzi ni ukumurinda ibindi byago no kugabanya gukwirakwira k'ubumara mu gihe ategereje ubufasha bwa kinyamwuga, bitari bimwe byanyu byo kugombora abantu uko mwiboneye. Yarongeye ati umuserebanya ushobora gutera ingaruka zikomeye cyane. Mwari mukwiriye kumuvana kuri iri zuba mukamuryamisha ahantu hizewe akaba atuje, ariko nanone hatoya haratuma atinyeganyeza cyane, kuko uko yinyeganyeza uburozi bugenda burushaho gukwirakwira. Yasabye ko bamuha igitambaro akizirika mu kaguru hejuru ahatari habyimbye cyane, ariko ntiyakomeza bikabije ku buryo ari kubuza amaraso kugenda burundu. Yongeye kumuha amazi make aramunywesha, ariko arababwira ati ibindi gukora ni ukugira ngo mbashe kuba mufashije gukomeza kubaho, kuko nta kintu na kimwe twakora ngo tumukuremo uburozi muri ubu buryo hatabaye kumufasha mu buryo bwagenwe. Yafashe telefoni ahamagara papa wari uri mu karuhuko, aramubwira ati zana imodoka wihuta uze gufata uyu mubyeyi warumwe n'umuserebanya cyangwa uzane imiti ubikorere hano. Se yaramubwiye ati kuzana imiti byamvuna kuko ibintu birajagaraye, sinakomeza kwishakira ahantu hose ni jyenyine. Ngiye kuza kumufata wowe mbwira aho uri maze nawe uze tujyane umfashe. Abantu bose bari bigiye inyuma. Marika yumvise umutima utangiye kujya mu gitereko, agira icyizere atazi aho kivuye, ari kwizera ko Zedi ashobora kumufasha mama we agakira. Zedi yari yamaze kubwira saha aherereye, mu minota mike barahageze. Ubundi ababyeyi ba Zedi bavaga mu kazi bigira mu rugo, nta hantu namwe batembereraga, ntabwo bari baziranye n'abantu benshi. Iyo umwe mu babyeyi be yabaga atari bujye kwigisha yirirwaga mu rugo. Zedi nawe yabaga ari aho yitemberera nta kazi kandi afite, ahubwo baba bararenze bakazana abakozi babiri bo mu rugo bo kujya bateka bakanakora indi mirimo. Icyakora yari afite impamvu ze, nuko Marika amufataga nk'udafite umumaro kuko nawe atagize icyo yimarira. Nyamara umusore yari afite ibindi bintu byinshi ahugiyemo. Imodoka yaraje ihagarara ku muhanda, sazamuka mu rugo yihuta, maze bafata mama Marika bamushyira mu modoka. Marika nta mahane yateraga, nta muntu n'umwe wigeze abatangira, bararetse baramutwara. Bamujyanye mu rugo mu modoka bagenda Marisa wa Zedi ubwe na Marika bonyine. Bagezeyo batangira kumwitaho. Mu nzira ntawe uvugishaga undi, bose bari kwitegereza Dafu wari warembye. Marika yibaza niba ari bukire.
bamugejeje aho mu rugo kwa Zedi bamuryamisha ku gitanda cyiza, baba bamuhaye umuti wo kumukuramo ubumara. Uwo mwanya babanje kumuha Tivenom, ukaba ari umuti wihariye ukura ubumara bw'umuserebanya mu mitsi. Bongeyeho imiti irinda umuntu gucika intege, imiti yo kugabanya uburibwe bukabije no kumufasha guhumeka neza, banakoresha ubundi bumenyi bari bafite. Babikoraga baseka bavuga ko ari buze kumera neza, mu gihe Marike we yarakomeje guhangayika nubwo yari afite icyizere kiri kugenda kizamuka gake gake. Zedi yari yicariye atuje, Marike ari kwibuka amagambo mabi yari yaramubwiye n'abari yamubwiye mu kanya gato kari gashize. Yubitse umutwe yumva afite isoni zo kurebana nawe mu maso, mu gihe Zedi we yari yabuze aho aramuvugisha kuko yari yaramufashe nk'umuntu udakunda abantu bamweretse ko bamwitayeho. Se wa Zedi yabwiye Marike ati twe ntabwo turi abaganga, ariko kubera kuba ahantu abaganga badakunze kuba, ugasanga kugera ku ivuriro bidusaba amasaha menshi mu modoka, byatumye abantu batuye mu gace twabagamo mu gihugu cyacu twishakamo ibisubizo. Iwabo wa Zedi bari batuye ahantu habi cyane. Igihugu cyabo cyari mu bihugu byavugagaho ko bifite iterambere riri hejuru, bifite ubukungu n'amabuye y'agaciro, kandi iterambere ry'igihugu rizamuka umunsi ku wundi. Ariko iterambere ry'umuturage ku giti cye ryo ryari hasi cyane, kandi abaturage benshi babayeho nabi. Mu ntara zo ku mipaka cyangwa kure hari imijyi migari habaga haragoswe cyane, nta bikorwa remezo bihari nk'amashuri, amavuriro cyangwa imihanda ya kaburimbo. Aho niho kwa Zedi bari bituriye. Zedi yajyaga ku ishuri akoze urugendo rw'amasaha 2 yose ku maguru. Ibyo byacaga abana benshi intege, bigatuma badakunda ishuri bakayavamo. Noneho ibitaro byoroheje byari hafi aho, byari byaho umuntu yashoboraga kugenda nk'amasaha 4 n'amaguru. Ibyo byatumaga abaturage benshi bapfira mu ngo cyangwa se bagashaka uburyo bwo kwirwanaho, kuko no kubigeraho ntibyari byoroshye, nta mihanda ihari ya kaburimbo, nta n'ibinyabiziga byinshi biboneka. Kubera ko bari baturiye amashyamba, bagiraga ibyago byo kubana n'inzoka zikaba mu bisenge by'amazu yabo cyangwa ahandi hantu, ku buryo abaturage babaga bari mu kaga ko kuribwa n'agakoko kagira ubumara. Ibyo byatumaga bamenya ko bagomba ibyari kubatera ubumara byose, haba mu buryo bwa kizungu cyangwa ubwa gakondo. Iwabo wa Zedi ibintu byo kwivura indwara zisanzwe, kumenya imiti bagura mu mafarumasi no kuyikoresha byari ibintu byabo. Aho bimukiye muri icyo gihugu bazanye imico yabo. Se yajyaga kuri farumasi akagura imiti myinshi y'indwara zitandukanye, iyo wagaheba akagura n'inshinge, cyane ko yari yarize uko bazikoresha n'umuryango we bose babizi, akayizana akaba yibitse, hagira urwara akirwanaho. Kuko ako gace kashyuhaga cyane kandi abizi ko uduce nk'utwo tudatana no kubamo inzoka, yari yaritwaje imiti ivura ubumara, avuga ati igihe cyose byabaho umuntu wanjye yawukoresha ntapfe. Ariko kuko bari abarimu, aho bimukiye nta muntu n'umwe ari kumenya ko bashoboraga no gukora ibirenze by'abajyanama b'ubuzima babaga muri uwo mudugudu bakoraga, cyangwa ngo amenye ko abaganga babo ku bitaro babarushaga kuvura indwara zitandukanye. Si ugukoresha imiti ya ruzungu no kuyigura bakayibika mu nzu gusa, bari banazi ya gakondo y'ibyatsi bitandukanye nk'abantu kuko bavukiye ahantu hatari ubuvuzi buhagije. Ibyo ntibyaganirizaga Marayika agira ngo abizere, agarura icyizere ko mama ari buze kuba muzima. Yamaze kubimusobanurira aramubaza ati none se mama wawe ubundi byagenze bite? Umuserebanya wamurumye ute? Marayika yubuye umutwe yamureba mu maso yitonze, aramubwira ati simbizi rwose, nanjye nasanze yarembye yatangiye kumbwira amagambo y'irage ya nyuma, avuga ati nzite kuri barumuna banjye, rero njye ntabwo mbizi. Uwo mugabo ati nta kibazo, uwo ubwo ari buze kubitwibwirira. Wowe rero niba wifitiye uturimo mu rugo wajya kudukora kandi ntuhangayike. Mama we aragenda yoroherwa gake gake, gusa kuko ubumara bwari buri gukwirakwira cyane birafata iminsi igera kuri 2, ariko nyuma y'iminsi 3 azaba asimbuka yiruka ameze neza cyane nkaho nta cyabaye. Uwo munsi Marika atashye mu rugo asanga barumuna be bavuye ku ishuri bamenye amakuru y'ibyabaye, kuko inkuru yari yageze ahantu hose, yakwirakwiriye muri quartier yose. Bifuzaga kujya kureba mama wabo wari uryamye ku gitanda kwa Zedi. Bagiye basanga yatangiye kugarura agatege, ari no kuganiriza se wa Zedi. Nabo baricaye maze ababwira uko byari byamugendekeye kugira ngo umuserebanya umurume. Uwo munsi nta kazi bari bujyeho, yifuzaga kwirirwa aruhuka akazajya gukora ku munsi ukurikira. We na Marika biriwe bicaye, bigeze nka saa 4 azana akarago hanze waryamyeho. Agatotsi karamufashe kuko ari ku kazuba nuko arisinzirira. Marika yabonye asinziriye yanga kumukangura, yigira kwicara mu muryango barangariye muri telefoni ye. We rero yarakangutse, arambuye ukuguru yumva akantu karamurumye. Yahagurutse vuba abona umuserebanya munini uciyeho, niwe wari umurumye. Yarebye ku kaguru aho umurumye, abona akantu gato nabwo bigoranye, aho ari wabashije gushinga amenyo. Yabanje kutabyitaho, yumva wenda ari ukumunosha bisanzwe, ariko mu masegonda make atangira kumva mu mutwe byivanze ari kuzengerera. Yakomeje kwihagararaho agira ngo n'umunaniro utewe no kuba asinziriye ahantu hatameze neza, atiseguye kandi ku zuba, kuko ryagendaga ryiyongera riba ryinshi. Ariko mu minota mike yarushijeho kubira icyuya, kureba bitangira kumugora, mu maso hazamo ibihu, agerageje guhaguruka biranga. Yarigutse abona akaguru kari kugenda kabyimba cyane, yacitse intege kurushaho, aguma hasi. Abari bwahamagara Marika ngo amusezereho, kuko yumvaga umuvuduko yacikagamo intege, nta handi uri kumwerekeza hatari mu gupfa. Marika akihagera rero yamubwiye amagambo amuraga, amubwira ati mwana wanjye uzite kuri barumuna bawe, ubabere se na nyina, uzirinde kwizera abagabo benshi ngo bambarire ubusa, batazagwemukira bakakwicira ahazaza. Ibyo ni byabasobanuriye bari kumwe na Zedi wari wicecekeye ntacyo ari kuvuga, hamwe n'ababyeyi be bombi. Marika we yazenze amarira mu maso, kuko mama abantu bari batangiye kurira
kuririra, abajyanama nta bufasha bari gutanga, nta n'uwategereje guhamagara ambulance. Yaratangiye kugaruka ibuntu abifashijwemo n'umusore yari yarasuzuga akamwandagaza ngo nuko agerageje kumutereta byonyine. Nubwo bwose atifuzaga kujya mu rukundo kandi yarazinutswe ab'igitsina gabo bamwerekaga ko bamwitayeho, ntiyarakwiriye kuko inabi Zedi amuziza ko yamwikundiye. Mu mutima yumvaga ari kwicira imanza, kumva yamusaba imbabazi ariko akabura aho ahera. Basubiye mu rugo, mama we bamusiga iwabo wa Zedi bamwitaho. Mama wa Zedi yagiraga urugwiro rurenze urukenewe. Mu muhanda yabaga ari wa muntu ugenda wihuta, yaba ari kwigisha akigira nk'aho akomeza ibintu, ariko mu rugo iwe yabaga ari umuntu uzi kuganira, guhumuriza abandi, aca bugufi kandi yemera intege nke ze. Ubwabyo urugo rwabo n'ibikoresho byari birimo byari byatumye Marayika ruca akarumira. Igitanda mama yari aryamyeho, matera n'amashuka byari bihenze cyane. Ishuka ubwayo yari yirebaga akabona irenze agaciro kuri matera zose z'iwabo. Muri salo hari harimo utubati, harimo amafirigo, utuntu tw'imitako n'ibindi byinshi. Abakozi bo mu rugo bari babiri bashinzwe gukora amasuku no guteka. Zedi we yabaga ari aho ntacyo gukora afite. Marayika azi ko ari umuntu w'imburamumaro batagira icyo bavugana, ariko ntiyari akamumenyeho byinshi ko ari ukumuca amazi gusa nta kintu ashingiyeho. Yarishyizemo ko abana bavutse barirwa na ba se na ba nyina baba baratese, cyane cyane ab'abahungu. Mu gihe we yahoraga yagiye kurangura avoka anazicuruza yirirwa yiruka imisozi, yiboneraga Zedi we yirirwa yitembera ntacyo gukora afite, akumva amusuzuguye cyane, akabona nta hazaza afite, ari umuntu w'ikigoryi uri aho ngaho gusa. Uwo mugoroba baratashye basiga mama wabo. Mu gitondo baragarukanye bose basanga ameze neza ari kwisabira ko bamureka akajya kurwarira iwe. Nyamara mama wa Zedi yaramwinginze ngo areke uburozi bumushiremo neza. Hari hashize amasaha 18 gusa ariko yumvaga yakize. Marayika yaramubwiye ati mama, guma hano babanze bakuvura uzagaruke warakize. Nushaka uzamara icyumweru cyose. Barongeye basubirayo ariko beretse uwo muryango ko babishimiye. Marayika we yarababwiye ati ngize ijambo navuga mbashimira n'iryaba rihagije, kandi nta gikorwa kindi twakora ngo tuvuge ko cyahwana n'agaciro k'ibyo mwadukoreye. Turakomeza gusaba Imana dushoboze kubona icyo gukora. Icyo gihe cyose Zedi ntiyabaga ari kumuvugisha, ahubwo barazaga akabasiga akaba agiye kwitemberera nk'ibisanzwe, kandi yaratemberaga akagera kure cyane bihagije, yaruha akicara akareba muri telefoni. Rimwe na rimwe yatemberaga afite imashini, computer, yabona ibintu bitangaje akabyandikamo gataza kubyibagirwa. Bamwe bari bazi ko ari imburamukoro koko, nyamara bamwibeshyagaho cyane. Ibyo yakoraga byose byari bifite impamvu zifatika. Ku munsi wa gatatu mu gitondo cya kare cyane, Dafu yabyutse yumva yakize neza 100%. Yahamagaye abakobwa be kuri telefoni ngo babwire ko agiye gutaha kameze neza, ariko se wa Zedi yamushyize mu modoka bari hamutwara. Mbere yo kugenda yashatse kuvuga burahera, amarira amuzenga mu maso, n'ubu arabibona ko byamurenze. Yari yarahaje abantu bose bo muri quartier bazi ko yapfuye byarangiye, bavuga ko nta muntu wagombora umuserebanya, nyamara bari bamuvuye yakize. Yageze mu rugo iwe, abana be bamuhobera barira kubera ibyishimo, ariko Marayika we hari hivanzemo n'agahinda kuko yari nabi Zedi, none akaba ari we warabaye intandaro yo gukira kwa mama we. Yumvaga ashaka ko yakongera kujya mu muhanda bagahura, akamusaba imbabazi, batahura akazamwisangira iwabo mu rugo, akamubwira impamvu yamwutse inabi, akamusabira imbabazi ko yamubwiye amagambo amukomeretsa, akimubwira ko yamwikundiye gusa. Ku munsi ukurikira agiye mu muhanda agiye kurangura avoka ntiyahura na Zedi. Yabikoze iminsi 2 atamubona ajya kumwirebera mu rugo. Yageze yasanga y'abakozi gusa, bamubwira ko Zedi atari kubarizwa mu gihugu kandi ko bidatinze n'ababyeyi be bari bafata iminsi bakaba bagiye. Yanze kubyemera batashye, afite gahunda yo kuhaza nimugoroba. Nyamara nimugoroba agarutse asanga bagiye kare cyane, bagiye kwigisha mbere ya saa sita bahita bigendera. Yabajije abakozi bamubwira ko impamvu bose bagiye ari uko mu gihugu bavukamo ku munsi ukurikira hari ibirori byo gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri basoje kaminuza. Zedi we yarasoje icyiciro cya 3 cya kaminuza, icyo bita masters, kandi ababyeyi be bagombaga kujya kumushyigikira. Yikanze murababaza ati none se Zedi ko yahoraga yitemberera mu mihanda wagira ngo nta kintu yitayeho, ntacyo gukora afite, burya ari n'umunyeshuri. Nabo batahubwo yigaga cyane, igezaga mu muhanda hari umuntu agiye kureba, rimwe na rimwe akajya agiye kuruhura mu mutwe cyangwa se agiye kwiga ibintu runaka. Marayika niyo yagiye kubahakanya ngo yange kubyemera, ahubwo yabasabye nimero za Zedi, gusa abo bakozi banze kuzimuha, bamubwira ko bitashoboka. Yatangiye kwicira urubanza, yicuza kubwo kuba yaramubwiye nabi cya gihe. Byari biri no kwiyongera ku kuba yaramukirije umubyeyi we, ariko nanone nta kindi yari kubikoraho. Yakomeje gahunda ze nubwo yarababaye, ababajwe no kuba atarigeze atega amatwi Zedi ngo baganire neza, wenda namubwira impamvu atifuzaga kujya mu rukundo, amuhakanire neza atamwutse inabi. Nyuma y'icyumweru nibwo ababyeyi be bagarutse. Marayika yagiye kubareba arababaza ati Zedi ari he? Nifuza kumuvugisha. Nabo batekeretse tumuguhamagare kuri video call kuko ntazongera kugaruka inaha vuba. Ubu agiye kuguma ku ivuko, abakora akazi gaciriritse yabonye, buriya bizagenda biza. Nawe ati nimumuhamagare muvugishe.
Baramuhamagaye, Zed abona nawe hari kuri video call, gusa ntiyamwitaho yivugishiriza ababyeyi be. Ababyeyi be baramubwiye bati si twe tuguhamagaye ngo tukuganirize, ni uyu mukobwa ushaka kukuvugisha. Nawe yitonze ati Maraye bimeze bite? Marayika ati meze neza. Zed nshaka kugushimira, nshaka no kugusaba imbabazi. Nukuri ntabwo ndi bukoresha iminota myinshi, umbabarire undege amatwi mu mwanya muto cyane. Zed ati nta kibazo mbwira wisanzure kuko mfite umwanya uhagije. Uyu munsi sinagiye mu kazi, sindagatangira, ndaho gutyo gusa. Marayika aramubwira ati simfite amagambo nakoresha ngushimira, ariko uyu mwanya ndawufashe ngo nkubwire ko ariwo dukesha kuba mama wacu akiriho. Warakoze cyane uritanga ufatanya n'ababyeyi bawe muramuvura. Niba hari ikintu nakora ngo mbereke ko mbashimira, niteguye kugikora imbaraga zose cyasaba. Ikindi nifuza kugusaba imbabazi. Nukuri nakubwiye nabi inshuro ebyiri zose, nakwitwayeho nabi nkoresha amagambo mabi cyane. Nanjye ntiyari njye, ahubwo n'agahinda nabaga nifitiye. Kubera ko data yadutaye tugasigara mu buzima bubi, byatumye nanga abagabo bose aho bava bakagera. Nari narishyizemo ko nta musore nzigera nsekera na rimwe, mbese numvaga ntazashaka n'umugabo. Uwambwiraga ko yankunze wese numvaga murakariye cyane, nkamugereranya na data mvuga nti nawe yaje abwira mama ko amukunda, mama agira ngo nibyo amwimariramo, bemeranya kubana, birangira mutaye. Nicyo cyatumye nkuka inabi. Rwose umbabarire kuko namaze kubona ko hari abagabo n'abasore bashobora kugira agaciro mu buzima bwacu. Umusore aramwenyura amubwira ati ni byiza ko wahinduye imitekerereze. Sinabura kukubwira ko muri iriya minsi wabimemukiye cyane bidasanzwe, bitewe n'uko nazaga mu muhanda aje kukureba gusa. Kuko ubona unyuzeho ukansohoza byanduhuraga mu mutwe, kuko nari mfite amasomo menshi kandi ndi mu bushakashatsi. Umukobwa aramubajije ati none se uri mu bushakashatsi bwoko ki? Nawe ati iyo umuntu ageze mu cyiciro cya nyuma cya kaminuza kuri level ya masters, agera hagahabwa ikizamini cyo gukora ubushakashatsi nk'igice cya nyuma cy'amasomo ye, aho aba afite uburenganzira bwo gukorera ubushakashatsi aho ashaka hose mu gihe cy'amezi agera ku 10 cyangwa munsi yayo, kandi n'abasabwa kujya ku ishuri buri munsi. Kuko iwacu bari bagiye kwimukira muri icyo gihugu kandi ndi mu bushakashatsi, nazanye nabo ngo bariho mbukorera. Nakoraga ubushakashatsi ku miterere y'isi, ibimera, inyamaswa nuko abatuye ahantu runaka babana n'ibidukikije. Ariko ubushakashatsi bwararangiye, nkomeza kujya nitemberera nyine ngo nkore n'ubundi bushakashatsi bwihariye butagendanye n'amasomo nigaga. Njye byinshi nabikoraga kuri interinete, ariko nkananyuzamo ngatembera. Ubushakashatsi nabukoreraga mu gace nitiyemo, ngasohoka nkajya mu misozi, mu midugudu cyangwa mu bindi bice nakoreragamo ubushakashatsi bwanjye, nshakisha amakuru, nandika ibyo mbona byose nk'ibizashingirwaho mu kurangiza amasomo yanjye. Wowe rero nakubonye bwa mbere nje kuruhura mu mutwe ari mu gitondo. Icyo gihe nari naraye nkora ijoro ryose, bukeye mu gitondo nshaka kuva mu rugo nkajya mu muhanda nkaba nemberaho gato, kuko sinifuzaga kuryama ngo nsinzire hari ibyo ntarasoza. Nakubeshye nahise nkururwa n'ubwiza bwawe, kuko ureba ubwabyo byaranduhuye. Nsubira mu rugo nishimye mvuga mbonye umuntu utangaje, nzajya njya mu muhanda buri gihe anyureho. Nibigera ku rwego azanyura akansuhuza ubwe, nzamusaba kuganira nawe. Nuko byagenze nkakubwira ko ngukunda naciye kure, ariko uko wansubije nabyo sinabyibagirwa. Marayika yarahwereye aratwaragwa kuko umusore yari yaramukunze cyane birenze, kandi noneho urwego yaragezeho rwari rukomeye, ari umuntu w'umunyabwenge, kuko akomeje kumuganiriza akamubwira ko yahawe akazi keza bikesha ko ari wa mbere witwaye neza mu basoje kaminuza mu cyiciro yararangijemo mu gihugu hose. Umuntu w'umuhanga nk'uwo ntiyari kubura akazi, kandi yari yakabonye muri minisiteri ari akazi keza. Byaranashobokaga ko yaba minisitiri mu gihe kitarambiranye. Marayika yamaze kubyumva aramubwira ati burya rero nanjye ndagukunda, ariko kiriya gihe sinari niteguye ibyo kujya mu rukundo. Ni ukuri umbabarire kubwo kuba naragutengushye. Zed ati witindaho, nanjye sinifuzaga kujya mu rukundo. Nuko nakubonye ukankurura, nari uko wazaga wikoreye imizigo, ucuruza avoka, kandi warize ukarangiza amashuri yisumbuye, bigatuma numva ngukunze kurushaho. Nagiye mbaririza amakuru yawe, menya byinshi kuri wowe, bituma ngukunda cyane birenze ibyo watekerezaga. Narakurebaga nkakubona mu hazaza hanjye, nkabona ubuzima bw'ahazaza ndi kumwe nawe, ndi umugabo uri umugore. Marayika ati ariko nta cyahindutse, uko bitekereje niko byagenda. Zed ati Maraye ni byiza ko nawe wenda wakwitekerezaho ukumva ukwiriye kunkunda, ariko singukwiriye. Njye nizera ko nta gihe umuntu ateganyirizaho kujya mu rukundo mu gihe aba afite imyaka y'ubukure ngo avuge ngo iki gihe iki n'iki nibwo nzarujyamo. Ababivuga ni uko baba batarahura n'umuntu wa nyawe. Iyo yaje umwiyumvamo ukisanga uri kumukunda cyane, ahubwo ukibaza ku mpamvu warenze ku ihame warishyiriyeho, utagifite ubushobozi bwo kwikura mu nyanja y'urukundo wararohamyemo mu buryo bworoshye. Igisubizo wampaye naracyubashye, narakigumanye. Sinavuga ngo ntugire ikinyabupfura, ahubwo nuko utanyishimiye. Kandi niba warambonye bwa mbere ukabona ntavamo umukunzi wawe, ukumva nimba uramukoreye kugufatiraho furi, uko biri kose niko nkiri mu maso yawe. Sinakwishimira ko nkunda ngo nuko wakuruwe no kumenya amakuru kuri njye, cyangwa se ko ubuzima bwahindutse. Nanjye nibyo naje nabi, sinabanje kubaka ubucuti ngo nzafatire nkubwira ko ngukunda nyuma. Icyakora uko wansubije byatumye mfata igihe gihagije cyo kukwikuramo. Rero wikwigora, byo kuba nakundana nawe byarangiranye na kiriya gihe. Marayika wari mwiza ari ikizubazuba yaramutakambiye ati basi hindura uwo mwanzuro, kuko nanjye ntiyari njye. Ariko ubu ubwo narahindutse, namaze kubona agaciro kawe, namaze kubona ko usobanuye byinshi ku buzima bwanjye. Wenda njye ntacyo nakoze ku buzima bwawe, kandi nta kindi mfite cyo kukwitora, ariko unyemere ukongera ukankunda,
nakwitura ngukunda by'ukuri nk'uko ujya ubibona mu nzozi. Umusore ati byaba ari byiza nkunzwe n'uwo nakunze, ariko nahinduye ibitekerezo. Na n'ubu ndacyagufitiye amarangamutima, kandi kukureba uko biri kunkurura nkifuza ko waba uri kundeba turi kumwe amaso ku maso bitari muri screen. Ariko Marayi, sinahindura umwanzuro nafashe. Nasubije amaso inyuma nsanga ndakwiriye kwiruka inyuma y'umukobwa. Ahubwo ukimara kumbwira kuriya, narebye mu bakobwa bamfataga nk'umuntu urenze, nuranyemo umwe twahuzaga kurusha abandi. Sinifuza kwica isezerano namuhaye, kuko namwemereye kumukunda mu mbaraga zanjye zose nsigaranye. Rero wituma mureka ngo nuko wamaze kunsobanukirwa, kandi nkaba narafashije mama wawe ukibwira ko ubwo ari urukundo nyakuri uri kunkunda. Oya, urwo si urukundo nyakuri, ahubwo ni urukundo rufite ibintu ruri gushingiraho kandi ruje vuba kuko umaze kunsobanukirwa. Marayika yararize abura uko yifata. Mu by'ukuri Zedi rero mubwiye ko amukunda akomeje, ariko amubwira nabi. Nk'umusore wari ufite abakobwa benshi bamukunda, yanze gukomeza guhatiriza, yikundanira n'uwo mukundaga cyane. Ibyo rero byatumye atemera gukundana na Marayika. Yakubye telefoni, Marayika ataharira umuhanda wose. Yageze mu rugo amaso yatukuye, abe babasubiriramo uko byagenze. Dafu yarababaye aramubwira ati hari amahirwe aza rimwe mu buzima. Ariya yari amwe bavuze, ariko nanone ayo mahirwe bavuga ntabwo aba ari aya nyuma, ahubwo ni ubwoko bw'amahirwe runaka buza rimwe gusa. Ariya yaragucitse, uzategereza ndi. Njye nari kwishima kurushaho iyo ukundana nawe, noneho ngatabarwa n'umukwe wanjye. Ariko niba bitarabayeho, dukwiriye kwishimira ibyo yakoze mu buzima bwacu, nibyo bifite agaciro kuruta ibindi. Ubuzima mfite ubu niwe mbukesha, iyo ataba we nari gupfa. Rwose narwo n'urukundo yatugaragarije, tugomba kurwishimira. Ubwo ngubwo murekera amahitamo ye, nyine ubwo ntiyari uwawe, ukwiriye kubyakira kandi ntibikwiriye kukubabaza. Nanjye ndabizi ko nabigizemo uruhare, nagiye mwumvisha ko abagabo bose ari bamwe, ko nta mugabo mwiza ubaho, ko ukwiriye kubirinda. Ariko abagabo bose si bamwe, iyo umwe ahemutse siko n'umwe aba yahemuka. Kandi nubwo bo mwahura bose baba baraguhemukiye, ntabwo biba bivuze ko abari ku isi bose ari abahemu. Mwana wanjye, umbabarire kuba naratumye utakariza agaciro abagabo bose, bigatuma n'abagukunze by'ukuri utabatandukanya n'abandi bose. Hashize igihe Zedi yagiye azamurwa mu ntera, ku buryo nyuma y'igihe gito yaje kuba minisitiri mu gihugu cy'iwabo. Icyo gihe Marayika we yarakirangura avoka acuruza. Ababyeyi ba Zedi nabo bageze aho basoza amasezerano yo kwigisha kuri cya kigo barigendera. Kandi iyo bahuraga na mama wa Marayika, uwo ubwe cyangwa abana b'iwabo, babasuhuzaga bisanzwe. Kwa Marayika bo bafataga ababyeyi ba Zedi nk'Imana yasubije umubyeyi wabo ubuzima. Ariko bo kuko bari basanzwe bamenyera ibyo kugombora abantu, bumvaga bitarenze ku buryo ibyo bitari kubahuza ngo babe inshuti zikomeye. Bo bari barabifashe nko kuba wasanga umuntu yaguye ku muhanda ukamwegura ukamugezaho ukigendera. Kandi ibyo ntabwo biba bisobanuye ko mugiye kuba inshuti cyane ngo nuko wamufashije. Bo rero niko babifataga. Igihe cyarageze barimuka basubira mu gihugu cyabo, basiga batanasezeye ku muryango wa Marayika. Kwa Marayika byarababaje kumenya ko bagiye nta nimero yabo basigaranye, nta cyizere cyo kuzongera kubabona. Baragiye bibera mu buzima bwabo, abasigaye nabo baguma mu buzima bwabo. Igihe cyabaye kinini Marayika yicuza ko yabwiye nabi Zedi, ariko nabyo birarangira akira ko nta kundi byari kumera. Nyuma y'imyaka 2 yaje kwishakira undi mukunzi, akomeza ubuzima atazi n'akanono k'amakuru ya Zedi. Kugeza uyu munsi nubwo afite umugabo, ajya yicuza ko yagiye akoresha amagambo mabi ayabwira abantu, abaziza ko bamwerekaga ko bamukunda kandi we yarabafataga nk'indyarya bitewe no kubagereranya na se wari wabataye. Kugereranya se na buri wese w'umusore cyangwa w'umugabo byatumye atakaza abantu benshi bamwerekaga ko bamukunze. Ubu yabonye ko ari mu buyobe, asigaye yubaha abakwiriye kubahwa, agaha agaciro buri wese, uwo batumvikana akamurekera uburenganzira bwe, kuko si ngombwa ngo abantu bose bumvikane. Yifuza uwasubiza ibihe inyuma agakundana na Zedi, ariko ntibyakunda. Anifuza kumubona nibura akamusohoza, akamushimira byimazeyo, gusa nabyo ntibyakunda, kuko ubu Zedi ari ku rwego rwo hejuru, ni umuminisitiri, ntabwo yahura n'umuntu usanzwe mu buryo bworoshye, noneho mu kindi gihugu. Dusoreje inkuru yacu. Niba wayikunze, hari icyizere ko wazakunda n'izindi ziri kuri uyu muyoboro. Rero komeza kubana natwe ukora subscribe niba utarabikora, bizatuma turushaho kubana neza mu nkuru nshyashya tuzagenda dukomeza kubagezaho.